Ongere mbasuhuze kuri mwe mwese mwese mu kwicya BTN TV muri aya masaha uyu n'umwanya tubagezaho amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyatangaje ko ububiligi bwahaye guverinoma y'u Rwanda udupfukamunwa tugera kuri miliyoni. Naho mu karere ka Nyamasheke umugabo yishe ababyeyi be bombi umusaza w'imyaka 74 n'umugore w'imyaka 62 bakasa amajosi yafashwe ndetse yigamba ko ari we wabishe ariko atakoze igikorwa nk'uko yari yagiteguye ukavuga ko yagombaga kwica abantu bagera kuri bane. Hanze y'u Rwanda turaza kwivuga ko agahenge hagati y'intagondwa zo muri Israel n'izo muri Palestine karaye kubahirijwe n'inyuma y'iminsi itatu yarishize haba urugomo. Naye igisasu kitaturitse cyo mu ntambara ya kabiri y'isi cyabonetse mu ruzi rwo mu Butaliyani inyuma y'uko uruzi rukamye kubera amapfa akabije. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Pasi ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Ayo makuru kandi ari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Dutangira n'amakuru twabateguye nko nayo mbikomojo mu ngingo z'ingenzi. Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyatangaje ko ububiligi bwahaye guverinoma y'u Rwanda udupfukamunwa tugera kuri miliyoni. RBC yatangaje ko inkunga y'udupfukamunwa yagejwe mu Rwanda kuwa gatandatu tariki ya gatandatu Kanama izanywe n'indege ya gisirikari y'iki gihugu ndetse agapfukamunwa ni kamwe mu kazifashishwa haba mu nzego z'ubuzima ndetse no mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Inama ya Minisitiri yateranye kuwa 13 Gicurasi uyu mwaka iyobowe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame yatangaje ko kwambara agapfukamunwa bitakiri itegeko mu Rwanda nk'imwe mu ngamba zo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19. Muri mata umwaka 2020 agapfukamunwa kari itegeko ahanini bitewe n'umubare wabanduraga icyorezo cya COVID-19 wagendaga wiyongera. Gusa magingo aya imibare ya Minisiteri y'Ubuzima nk'iyo ku wa gatandatu Kanama igaragaza ko abarwayi ba coronavirus bashya mu bipimo bigera ku 23,934 abanduye ari 7 gusa bagaragaza ibimenyetso abanduye bose hamwe 100% rikaba riri kuri 0.2%. U Rwanda rusanzwe rufitanye umubano mwiza n'Ububiligi. Muri mata umwaka 2019 ibihugu byombi byagiranye amasezerano y'ubufatanye ajyanye n'ubuzima guteza imbere umuco ndetse no guteza imbere imijyi. Mu yandi makuru twabateguriye reka tuyakomeza mu mujyi wa Kigali aho bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Rebero ni mu kagari ka Kabuye murenge wa Jaba no mu karere ka Gasabo kuri batangaza ko kuba abayobozi b'imidugudu yabo basanga mu ngo zabo ngo kubera kutagira ibiro usanga basiragira kubera kubabura cyangwa se bagasanga ngo bakiryamye. Ni inkuru twateguye na mugenzi wacu Janvier Kamanzi Semigabo. Abaturage b'umudugudu wa Rebero mu kagari ka Kabuye mu murenge wa Jaba naho mu karere ka Gasabo bavuga ko kuba abayobozi b'imidugudu batagira aho bakorera bityo bigeza umuturage mu guhura na zimwe mu mbogamizi zituma atabona serivisi zihuse kubera gusanga abayobozi b'imidugudu aho batuye mu ngo zabo. Na serivisi mbere byatuvunaga tukirwa twirukanga duhiga abayobozi tukababura rero byari bimeze nyine wavaga hano ukajya no kumushaka wagera ukamubura. Aba baturage bakomeza bavuga ko kuri ubu izo mbogamizi mu mudugudu wa Rebero zakuweho kuko bari mu baturage bake bafite ibiro by'umudugudu. Turabishimira Imana tukabanda no gushimira n'aba bayobozi twarabashakaga tukabasanga nk'epiri aho batuye ariko ibyiza dusigaye tubasanga hano buri muntu afite umuryango we tugenda tumusangamo. Ino nzu yageze hano twumva turishimiye kandi hari ikizatugejejeho no kuba batwishyiriye mituweli nawe twagiraga. Ubu ngubu byaratworoheye urashaka umuyobozi ukaza ukamusanga hano ku biro by'umudugudu. Twaganuriwe ko badutangiye mituweli icyo kintu cyabaye cyiza cyane twumva turishimye nk'abantu tutageraga mituweli. Twiteguye kuza mu myanya ya leta murakoze. Umuyobozi w'umudugudu wa Rebero Nyabyenda Damascene nawe avuga ko bitari byoroshye mu gukorera mu rugo mu kwakira ibibazo by'abaturage aho rimwe na rimwe bihurirana no kuba ufite umushyitsi. Wenda agasanga ufite abashyitsi icyo gihe akaba ari igihenda
atabonye ko muhaye serivisi byihuse izo nazo zabaga ari imbogamizi ariko ubu izo mbogamizi hano mu mudugudu wa Rebero ubuzikuweho umuturage agiye kubona serivisi yihuse nkuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya tubwira ko adukangurira kwigira kwishakamo ibisubizo twajyaga tuhura n'imbogamizi turi nko mu nama umuganda urangiye cyangwa gushyira gahunda za leta kuzihereza abaturage twagira ngo tugiye gutanga gahunda za leta mu baturage imvura ikatubuza cyangwa se n'izuba naryo rikatubuza dufata umwanzuro dushyira hamwe twiyubakira inzu ibiro by'umudugudu aho mwabonye ko buri komite igize umudugudu ifite biro yayo iyo nzu rero izadufasha gutanga serivisi neza haraho umuturage yajyagaza akaza mu rugo agakomanga ashaka umuyobozi rimwe na rimwe agasanga yagiye iyi nzu rero umuturage wese keneye serivisi azajya aza ku biro by'umudugudu hari uburyo twabikoze twashyizeho uburyo umuyobozi azajya yitabira munsi wa mbere ndakitabira ku munsi wa kabiri ndakitabira ku munsi wa gatatu kugira ngo n'ubuzima rusange nabwo buzakomeze rero nta muturage uzabura serivisi hano kuko ku wa mbere ku wa kabiri kugeza ku wa gatanu cyangwa se no muri weekend hazajya haba hari umuyobozi wakira umuturage uyu muyobozi w'umudugudu wa Rebero akomeza avuga ko kuba umudugudu warabashije kugira inyubako yabo ari igikorwa cyakozwe ku bufatanye n'abaturage bishyize hamwe n'amadini kubaka inyubako y'umudugudu ndetse no kuremera abaturage ubwishingizi mu kwivuza Janvier Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali. Wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture ubwa neza muri comfort intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhuru noze mu buryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimira ubusirimu ni muna ruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture ni harasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo urabona nk'izi garderobe utu tubati za cuisinieri imashini zimesa n'ibindi byinshi original Silverwood Furniture ivanira ku ruganda muri Turukiya Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ni watuza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi Umwana wambaye pampitali ya kalite ntatuza ngo hamahoye mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icyambere ni amakuru aguye igisubizo wifuza icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps pampa ya baby steps iri hariye kuko ifite wetness and cater tukaba rutuba bitwa icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana ayikoresheje cyangwa atarayikoresha iyo umwana ayikoresheje utwo tuba bidusibamaho naho yatarayikoresha tukaba tukigaragara umwana wambaye pampa ya baby step ahora na kanyamuneza bigashimisha umuryango umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu BTN Event Live uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nk'ubona ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube Facebook na private link nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788452445 cyangwa 0788657458 BTN turayoboye muri services alive
Babyeyi umwana watsinze neza akwiriye gushimirwa ariko kandi n'uwatsinzwe tukamwereka urukundo rumukangura ubwonko ubutahagatsinda neza nimuze tubajyane kuri Bambino Super City mu myicungo igiye itandukanye y'abakuru n'abato abageni namwe ngaho kwifotoreza amazi ubudasa bw'imyicungo bukababera urwibutso rw'ibihe byiza mwagize ibigo by'amashuri namwe afite muhuriye n'abana iyo mubazanye ari benshi turabakaturira maze bakayigira amasomo menshi bitewe n'ibyiza bihatatse Bambino Super City iherereye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo wenda kugera mu mujyi wa Kabuga ni munsi y'umuhanda ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 5122 46. Urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isharamye ukuntu bambitse iyi vigo noneho byo birarenze we ni muri Keza Shop duhamagare kuri 0788 63 39 33. Duhindura imodoka tukaziha ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kit, body parts na interior design biva muri Japan na Dubai. Duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo. Amatara, ama parashoke, ama use, ama radio, ama jante, ama pine, ama tapi, imireko, marche pied, byose tubyambika ikinyabiziga cyawe. Dusanga aho dukorera mu Gatsata ujya kuzamuka mu cyerekezo ahari station ya essence kuri pompe ya petrole uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 63 39 33. Turacyari makuru havugwa hano mu Rwanda akaba ari amakuru dukomeje mu ntara y'Amajyaruguru. Abaturage batuye mu karere ka Burera aho bafite amasambu ku nkengero za parike y'Ibirunga kuri ubu binubira igiciro cy'ingurane y'intica ntikize bahabwa ku myaka yabo ikunze kwangizwa n'inyeshya n'inyamaswa zituruka mu ishyamba. Imujye ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Burera butangaza ku kibazo bukizi kandi bwatangiye no gukora ubuvugizi mu nzego bireba. Ni inkuru twateguye na mugenzi wacu Gaston Irembere. Aba baturage bo mu karere ka Burera bafite amasambu ku nkengero za pariki y'Ibirunga baravuga ko batagenga ngo basarure bitewe n'uko inyamaswa ziva mu ishyamba zikabonera imyaka bagataha amara masa. Ikirenze kuri ibyo, aba baturage bari nubira ingurane bahabwa ku mitungo yabo yangizwa n'inyamaswa aho bavuga ko ari ntica ntikize ugereranyije n'imbaraga baba bashoye bigatuma badindira mu iterambere. Korekeje ukuntu umurimo uba warashoyemo ugura nk'imifuka ibiri ikiro ni 300 cy'ibirayi, noneho umufuka imifuka ibiri urikumva ni 120 ugashyiramo n'ifumbire agafuka k'ibihumbi 50 k'ifumbire, noneho ukazatera umuti byamara kugera hejuru rero mu mwanya bigiye nko kubura uyange imboga zigahita zibirya. Ubwo bakwishyura nkangahe ugereranyije nk'izo mbaraga washoye nkaho ngaho bakwishyura nkaho ugereranyije bishyura nkaho ngaho washoye nk'ibihumbi 200 bakwishyura nk'ibihumbi 50 ko ziri kutwonera zikoza ninjoro birahe twahinze imyaka amajeri ingano byose zigatsinsura twatabaza ubuyobozi bukaza bukahagera bakaduha ubusabusa bw'amafaranga niba ari 15 zingano zara imbogo zarunye ari 15 baduha nk'ibihumbi 50 kandi hadakuri ibihumbi 50 haba ari 5 z'ibirayi zoni bakaduha nk'ibihumbi 20 niko kababaro dufite. Ibyagatunze umuryango wacu bitunga imbogo ahubwo ikibazo baha iby'abagaciro ibyacu na agaciro babiha kuko tugenerwa ibyo tukagombye bagoshobora kuguha ibintu nko kukujugunyira ngo ni wanga ngurorere ni ukuza bakagena sinya niba udasinye ubwo ni ukujurira. Hari n'abantu dufite benshi bajuriye ariko n'ubujurire bwabo ntiburakirwa kubera uburyo bavuga ko ingurane bahabwa ari ntica ntikize mu gihe bonewe n'inyamaswa. Aba baturage baravuga ko bibageraho ingaruka z'ubukene ku buryo hari n'abahitamo gukoreka guhinga amasambu yabo yegereye ishyamba kubera ko bahinga bagataha amara masa. Aha akaba ariho bahera basaba ubuyobozi kubakorera ubuvugizi kugira ngo mu gihe bonewe n'inyamaswa bajye bahabwa ingurane ikwiye. Ikindi kandi ngo hakaba hashaka umuturambye w'iki kibazo cy'inyamaswa ziva mu ishyamba zikabonera. Kutuganisha habi kwa biri kutuganisha mu bukene ubu zitumye dutatanga mituweli 100%. Icyo ni icya mbere imbogamizi dufite na niyo bigatuma n'abana bacu bataje mu mashuri
icyakabiri kizatudajije bidasubirwaho igihe n'agaciro nibazitwoneye bazaze bagena ibyo umuntu akwiriye ariko bataduhaye ntica ntiyikize nibumura afite nk'akarima kamwe ariko yahingaga biri gutuma agira inzara ubukene bukaza bukamuza ubona agafata umwanzuro tubundi guhingira ubusa none ndahinze nashoye ibihumbi 200 none bampaye ibihumbi 50 cyangwa 25 ati ahubwo ibyiza nahihorera hakabaho umuyobozi w'akarere ka Burera madamu wa Nyirigira Marie Chantal aravuga ko iki kibazo bakizi kubera ko abaturage badahwema kukigaragaza gusa ngo batangiye kugikorera ubuvugizi mu nzego zibishinzwe kugira ngo gihabwe umurongo cyo twatura dukorera ubuvugizi nuko harabagaragaza ko kubyatumwe nimwe igiciro babarirwaho bahabwa ingurane gisa naho kiri hasi icyo twatura dukorera rero ubuvugizi mu kigega gishinzwe gutanga iriya ngurane kwabonewe n'inyamaswa zo muri pariki urumva ko ikibazo kirazwi rwose kandi twatangiye kukiganiraho n'inzego kugira ngo bongere bakore isesengura barebe niba koko ibiciro bijyanye cyane ko ibiciro ibiba byaragenwe bijyanye n'uko ibiciro bigenda biduka ku isoko urumva ko nabyo bijyana ariko ubuyobozi burakizi ndetse n'inzego zose dufatanya turimo turakiganira ikibazo cy'inyamaswa ziva muri pariki y'ibirunga zikangiza imyaka y'abaturage gikunze kumvikana ku baturage benshi bafite amasambu ku nkengero za pariki y'ibirunga bakumvikana bintu biringura nayo ntice n'ikize bahabwa mu gihe imyaka yabo yangijwe n'inyamaswa aho bavuga ko umuti urambye w'iki kibazo ari ukuzitira pariki y'ibirunga mu buryo bukomeye kandi butanga igisubizo gihoraho Gaston Irembere BTN TV akoze mugenzi wacu Gaston Irembere dukomeje n'andi makuru twabateguye katugaruka hano mu mujyi wa Kigali abamwe babyeyi batuye mu kagari ka Nyabisindu ni mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo ko batangaza ko gutera akabarira abana babo bumva ngo bitera uburaya bukabije ndetse n'inda zitateguye muri aka gace inkuru twateguye na mugenzi wacu Jeremy Iradukunda cyane cyane ko niyo umugore n'umugabo bari muri chambrette nkuko bafite nk'abana bagera mu bana wenda nka 7 urabizi bibera mu nzu ku mugore n'umugabo abana ibyo bakabyumva kandi babyumva nabo bakabitekereza bucya bajya kubikora hanze abagabo ntibajya bihangana muri make ibyo bibera mu buriri nta byihanganira ngo avuge ngo abana barahari ubwo abo bana iyo bamaze kubyumva nabo babikenera kubibona bakajya kubikora hanze ugasanga batwaye inda z'indaro bafite imyaka mike cyane aba ni abaturage batuye mu mudugudu w'amarembo ya 2 akagari ka Nyabisindu umurenge wa Remera bavuga ko bitewe n'ubushobozi buke baba bafite ababa mu nzu irimo icyumba kimwe cyangwa se icyumba kimwe na saro aho bavuga ko iyo bigeze mu masaha ya nijoro umugabo n'umugore iyo bagiye gutera akabariro abana babo baba bumva ngo ari byo bitera uburaya bukabije uburara ndetse n'ibindi bikorwa bibi bigomeza kugenda bigaragara muri aka gace impamvu nkubwira ngo n'abana bari kubyara imbura gihe kuko uri kuba ufite umwana w'umukobwa w'imyaka 17 ugasanga yabyaye umwana aragenda akaba mukaryama muri chambrette umwana aryamye hano naho aryamye hano umwana ntago azihanganira kubura ibyo yabonaga ejo azagira gute byanga bikunda umuhungu azamushuka amutera inda yamuhaye ya mafaranga atarenze 500 cyangwa 1000 cyangwa se ngo babashikisha na ku gatelefone kadafite 12 rwose dufite imbogamizi abana babaye ba mayibobo abagabo bagiye batabagore abagore nabo baragenda batabagabo bajya kuba indaya mbese ubuzima buri aha ngaha buteye ubwoba cyane cyane ko niyo umugore n'umugabo bari muri chambrette nkuko bafite nk'abana bagera mu bana wenda nka 7 urabizi bibera mu nzu ku mugore n'umugabo abana ibyo bakabyumva kandi babyumva nabo bitekereza bucya bajya kubikora hanze mbese abana babaye imbobo abakobwa barabyaye babaye indaya aha hantu dufite ikibazo gikomeye cyane umwana akagira gute akabakoze iyo gahunda mu gitondo ugasanga abakobwa 2-3 bose baratwite babyaye uyu ni umubyeyi nawe uvuga ko ngo afite abana bagera kuri 12 kandi akaba aba mu nzu ya chambrette avuga ko nawe bimubangamiye ngo leta yagakwiye kugira icyo yamufasha agashamburete kukararana n'abo bakobwa n'abahungu abagabo ntibajya bihangana muri make ibyo bibera mu buriri nta byihanganira ngo avuge ngo abana barahari ubwo abo bana iyo bamaze kubyumva nabo babikenera kubibona bakajya kubikora hanze
ugasanga batwaye inda z'indaro bafite imyaka mike cyane abahungu babaye ibirara nyine barirwa mu mugi barirwa muki bakadufasha kubaka abaturage kandi bifuza ko bitewe n'ubukene ba muri aka gace ngo ubuyobozi bwakwiye kuzajya bumanuka bukareba ibibazo bafite ngo ndetse bakaba bana bafata bakajya kubatuza ahantu hari inzu nini ngo kuko bikomeje gutya ngo ikibazo cy'uburara n'indaya zigaragara muri kano gace ka Nyabisindu ngo nibyazigera bishira. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Arakoze mugenzi wacu Jeremy Iradukunda. Dukomeje n'andi makuru twateguye katuyakomeze mu karere ka Nyamasheke. Aho umugabo wishe ababyeyi be bombi, umusaza w'imyaka 74 n'umugore w'imyaka 62 nibira bakasa amajosi, yafashwe ndetse akigamba ko ari we wabishe ariko atakoze igikorwa nk'uko yari yagiteguye. Ukavuga ko yagombaga kwica abantu bane. Uyu musaza n'uyu mukecuru bivugwa ko bishwe n'umuhungu wabo kuwa gatandatu Kanama, ngo yabasanze aho bari batuye mu murenge wa Kanjongo mu karere ka Nyamasheke. Aba banya kwigendera bashyinguye ku munsi w'ejo ku cyumweru tariki ya 7 Kanama mwaka 2022. Mu gahinda kenshi abavandimwe b'uyu wishe bavuga ko umuvandimwe wabo yari akwiye kwicwa akajyana n'ababyeyi babo. Banya kwigendera bashyinguye kuri cyumweru tariki ya 7 Kanama irimbi rya gahondo riherereye mu mudugudu wa Munini mu kagari ka Kibogora mu murenge wa Kanjongo. Akaba ari umuhango waranzwe n'amarira menshi by'umwihariko ku bana babanya kwigendera babuze ababyeyi babo bombi umunsi umwe kandi bishwe n'uwo bonse rimwe. Abaturanyi babo nabo amarira yari yose kuko bashenguwe n'iki gikorwa cy'ubunyamaswa cyakorewe ababyeyi gikozwe n'umwana wabo. Ndetse uyu mugabo wishe ababyeyi be yafashwe yidegembya hanywa inzoga ndetse afite n'amaraso. Amakuru aravuga ko akimara gukora aya mahano uyu mugabo yahise atoroka, ariko ku bufatanye bw'inzego n'abaturage batangira kumushakisha aho yaje gufatirwa mu gasantre ka Karambi gaherereye mu kagari ka Karengera mu murenge wa Kirimbi. Yafashwe ku makuru yatanzwe na mubyara we wamubonye muri aka gasantre ari kwidegembya anafite amaraso ku mubiri we, agahita amenyesha abandi baturage ko mwene wabo ari gushakishwa ko yishe ababyeyi be. Abaturage bahise bamugota bamubaza havuye ayo maraso yari amuriho, ahita bemera ko yishe ababyeyi be, niko guhita bahamagaza inzego zihita zimuta muri yombi kuri bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Ntendezi. Uyu muvandimwe w'ukekwaho kubicira ababyeyi avuga ko akimara gufatwa yigambye ko yishe abantu babiri mu gihe yari afite umugambi wo kwivugana bane. Avuga ko iki gikorwa cy'ubunyamaswa cyakozwe n'umuvandimwe we nawe cyari gikwiye kumugiraho ingaruka zikomeye ku buryo nawe yari akwiye kuvanwa ku isi. Ariko kandi tubibutse ko igihano cy'urupfu kitari mu mategeko y'u Rwanda. Yagize ati yari akwiye kugenzwa nk'uko yagenje ababyeyi bacu nawe tukamushyingurana nabo. Ati kubona umwana asogota nyina na sekuriya agahabwa igihano kitangana n'ibyo yakoze haramutse acitse gereza ntiyaza akatumara. Ati ubu rero bagiye kujya birirwa bamucungiye umutekano agaburirwa ibigori na leta aho yasize ababyeyi bacu seho bagiye kubirya. Amakuru avuga ko uyu mugabo yishe ababyeyi be kubera ibibazo bari bafitanye bishingiye ku makimbirane y'imitungo, kuko banyakwigendera bari baramubujije kugurisha 8 bari baramuhaye. Ndetse uyu mugabo ngo yahoraga ahamagara ababyeyi be ababwira ko hazaza akabica kuko bamwangiye kagurisha umutungo we. Reka twifurize banyakwigendera bombi ruko ridashira, ndetse dukomeze nababuze ababyeyi babo. Reka dutumikira abadutumye, turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo.
Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Discipline, hard work and knowledge. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwe nko kwa Haji hafi yo kuri 15. No yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza n'izi higa muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 63 ndege ububiko bw'amashiga 256 umuvuduko wa rame y'amashiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka Camount 17 Pro Spark 7 ku giciro cyo hasi cyane twashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promosiyo ihebuje aho ugura telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza, hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788213325. Muri Yes Phone, umukiriya ni umwami. Muri aya mezi y'impeshyi cyangwa se iki hakomeje kugaragara ibiza biterwa n'inkongi z'umuriro zitandukanye zitwara ubuzima bw'abantu zikanateza ibihombo. Mutura Rwanda, dore ibyo usabwa kwitwararika. Irinde gutwika amashyamba, ibyatsi cyangwa se ibiyorero. Zimye umuriro igihe cyose usoje ibyo wakoreshaga. Irinde gutuma abana kurahura. Kwitwararika ibikoresho byateza inkongi nka buji, ipasi, ibibiriti n'ibindi. Muvumvu, irinde gukoresha umuriro kugira ngo udateze inkongi. Kirazira kubika peteroli, lisansi na mazutu mu nzu cyangwa kubicururiza muri za butiki. Gutabariza ku gihe kuri nomero 111 na 0788 311 2024 cyangwa se nanone 0788 311 2020 z'ishami rya polisi rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi kugira ngo hakorwe ubutabazi bwihuse. Murakangurirwa kandi kugira ubwishingizi bw'inkongi z'umuriro. Ni ubutumwa bwa Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi Minema ku bufatanye na Polisi y'u Rwanda. Kaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera kuri inkuru y'umunyamabanga wa leta ya Amerika Anthony Blinken yarageze muri Afrika y'Epfo mu ntangiriro y'uruzinduko rwe mu bihugu bitatu byo muri Afrika rugamije guhangana n'ibikorwa by'Uburusiya byo kongera ijambo ufite kuri uyu mugabane. Mu kwezi gushize Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Uburusiya Serge Lavrov yasuye ibihugu bine byo muri Afrika birimo Misiri, Ethiopia, Uganda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Afrika y'Epfo ikaba yarakomeje kudafata uruhande mu ntambara yo muri Ukraine yanga gukurikiza ubusabe bw'ibihugu byo mu burengerazuba, no kuvuga Amerika n'Uburayi bwo kwamagana Uburusiya. Avuye Pretoria mu rwa mukuru wa Afrika y'Epfo, uyu mukuru w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika arerekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo azava ku wa gatatu yerekeza hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ubushyamirane hagati y'ibi bihugu by'ibituranyi bwariyongereye mu mezi ya vuba hashize ushingiye ku mutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu cyumweru gishize itsinda ry'inzobere za ONU ryavuze ko rifite ibimenyetso bikomeye ko ingabo z'u Rwanda zarwanye hamwe n'inyeshyamba za M23 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zinabaha intwaro, nk'uko byatangajwe n'ibiro ntaramakuru AFP na Reuters bishingiye kuri raporo y'ibanga. Leta y'u Rwanda yatangaje ko itazasubiza kuri iyo raporo itarasohoka kandi itaremezwa, irushinja gufasha umutwe wa M23 naho leta ya Kongo ikavuga ko ishyigikiye iyo raporo yahawe akanama k'umutekano ka ONU. Ikinshasa, mu byo Blinken azaganira n'abayobozi baho harimo ubucuruzi n'ishoramari n'umuhati wo kugeza ku mahoro uburasirazuba bw'iki gihugu n'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Naho Kigali, ibiro bya Blinken bivuga ko azibanda ku ruhare leta y'u Rwanda yagira mu guhosha amakimbirane n'ubugizi bwa nabo bubiri mu burasirazuba bwa Congo, nk'uko itangazo ry'ibiro bye ribivuga. Mu Rwanda kandi Anthony Blinken azavuga ku bibazo by'uburenganzira bwa muntu, gufunga urubuga rwa politiki ku batavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse no gufunga mu buryo butari bwo
wemere kuba muri America Paul Sesabagina Ministeri y'ubanyi n'amahanga y'Inteko Ishinga Amategeko ya Amerika byemeza ko Rusesabagina yafunzwe mu buryo butari bwo n'u Rwanda gusa leta y'u Rwanda ivuga ko uruzinduko rwa Blinken mu Rwanda arandi mahirwe yo gusobanura ko ifatwa n'ifungwa rya Rusesabagina byari bikurikije amategeko uru ni uruzinduko rwa kabiri rwa Blinken ku mugabane wa Afrika kuva yagera kuri uyu mwanya w'umunyamabanga wa leta ya Amerika mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2021 mu kwezi kwa 11 mwaka wa 2021 kandi yari yasuye Nigeria Senegal n'igihugu cya Kenya Muyandi makuru hari kuvugwa hanze y'u Rwanda agahengiye hagati y'intagondwa zo muri Israel n'izo muri Palestine karaye kubahirijwe nyuma y'iminsi itatu yarishize haba urugomo ndetse kurasa kwa hato na hato kwabayeho ku mpande zombi mu minota ya mbere na nyuma gato y'igihe ntarengwa cyo ku cyumweru nijoro kwananiwe guhungabanya ho ako gahenge kagezweho ku buhuza bw'igihugu cya Misiri abantu batari munsi ya 44 barapfuye muri ubu bushyamirane bwa mbere bukomeye kuva habaye imirwano yamaze iminsi 11 mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2021 abayobozi ba Amerika ndetse n'abo umuryango w'abibumbye ONU basabye impande zombi gukurikiza ko gahenge ndetse mu itangazo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yashimye ko gahenge anasaba impande zose gushyira cyangwa se kugashyira mu bikorwa mu buryo bwuzuye no gutuma ibitoro n'ubufasha bw'ibiribwa bigera muri Gaza yanasabye kandi ko amakuru y'impfu z'abasivili akorwa iperereza mu gihe cya vuba aka gahenge kakaba kagezweho ku cyumweru kubuhuza bwa Misiri mu gihe cyashize yakoze nk'umuhuza hagati ya Israel na Gaza ariko ubwo kari gatangiye gukurikizwa mu ijoro ryo ku cyumweru igisirikare cya Israel cyemeje ko kirimo kurasa ku ntagondwa zo mu mutwe wa Palestinian Islamic Jihad muri Gaza kubera rokete bikivuga ko cyari cyarashweho mbere yaho gato ibitangazamakuru byo muri Israel byanatangaje ko rokete za hato na hato zivuye muri Gaza zarashwe mu minota ya nyuma y'uko igihe ntarengwa kigeze cyo kugira ngo agahenge gatangire kubahirizwa ariko nta rundi rugomo rwatangajwe mu ijoro ryakeye uru rugomo rwa vuba cyane rwatangijwe n'ibitero bya Israel ku duce two muri Gaza igisirikare cya Israel cyavuze ko cyarimo gusubiza ku nkeke zitewe n'umutwe w'intagondwa byakurikiye kandi iminsi yari ishize y'ubushyamirane nyuma y'uko Israel itaye muri yombi umutegetsi wo ku rwego rwo hejuru muri uyu mutwe mu karere kigaruriwe ka West Bank kugeza ku cyumweru nimugoroba Minisiteri y'ubuzima ya Palestine yavuze ko abana 15 bari bamaze kwemezwa ko aribo bapfuye mu bantu 44 bose hamwe bari bamaze kwemezwa ko bapfiriye muri urugomo rwa vubaha Minisiteri y'ubuzima ya Gaza yavuze ko ubushotoranyi bwa Israel ari bwo bwateje izo mpfu z'abanyapalestine ndetse no gukomereka kw'abantu barenga 300 Israel yo yashinje intagondwa zo mu mutwe wa PIJ guteza by'impanuka impfu zimwe muri Gaza kuwa gatandatu w'icyumweru dusoje akaba yaravuze ko uwo mutwe warashe rokete yayobye aho yerekejwe ikica abana benshi mu gace ka Jabadia hari uguhangayika kuko n'imibereho imeze muri Gaza abategetsi bo mu rwego rw'ubuvuzi baburiye ko ibitaro bifite ibitoro bihagije gusa byo gukoresha imashini zitanga amashanyarazi mu minsi ibiri yindi ibikaba byaratumye amasezerano y'agahenge yemeranywaho Tadek Selm umuvugizi w'umutwe PJ yagize ati turashimira ibikorwa bya Misiri byakozwe kugira ngo asozwe ubushotoranyi bwa Israel ku bantu bacu Israel yavuze ko igifite uburenganzira bwo kwihora bikomeye mu gihe agahenge kaba karenzweho ndetse ubushyamirane bwa vubaha bukurikiye byahafitabwa muri yombi na Israel rya Bassem Said watangajwe ko ari umukuru wa PJ muri West Bank aho ryabaye mu cyumweru gishize yafungiwe mu gace ka Jenin bijyanye n'ibikorwa bikomeje byo guta muri yombi nyuma y'ibitero by'abarabu b'abanya Israel n'abanyapalestine byicayemo abanya Israel 17 n'abanya Ukraine 2 aho babiri mu bateye bavuye mu karere ka Jenin ku munsi w'ejo ku cyumweru imbaga y'abantu yateraniye mu gushyingura biciwe mu bitero ku gace ka Rafah ni mu majyepfo ya Gaza barimo na komanda Khaled Mansour wo mu mutwe wa PJ akaba yari uwa kabiri wo ku rwego rwo hejuru upfuye wo muri uwo mutwe w'intagondwa imyigaragambyo yo gushyigikira Gaza yanabereye mu mujyi wa Nablus muri West Bank iyi PJ akaba ari umwe mu mitwe y'intagondwa ikomeye cyane ikorera muri Gaza ishyigikiwe na Irani ndetse uyu mutwe ufite icyicaro gikuru mu murwa mukuru Damascus wa Siriya
wagabye kandi ibitero byinshi birimo n'ibya rokete no kurasa kuri Israheli mu kwezi kwa 11 mwaka 2019 Israheli na PG barwanye iminsi 5 nyuma yicwa na Israheli rya komanda wa PG Israheli yavuze ko yari amaze igihe ategura igitero cyari kiri hafi kuba ubwo urugomo rwapfiragamo abanyepalestine 34 naho abandi 11 bagakomereka imujya abanyaisraeli 63 byabaye ngombwa ko bavurwa Israheli yavuze ko 25 abanyapalestine bishwe bari ntagondwa barimo nabarashwe barimo kwitegura kurasa ibisasu bya rokete. Amakuru avugwa hanze y'u Rwanda reka tuyosoreze kuri inkuru y'igisasu kitaturitse cyo mu ntambara ya kabiri y'isi cyabonetse mu ruzi rwo mu Butaliyani inyuma yo kurwo ruzi rukamye kubera amapfa kabije. Iyi bombi ipima ibiro 450 yabonywe n'abarobye ahegereye inkombe z'uruzi urimo gukama witwa Po. Ibice binini by'uyu mugezi wa kilometero 650 byarakamye muri aya mapfa akomeye yugarije Ubutaliyani kuva mu myaka 70 ishize. Colonel Marco Nasio mu ngabo z'Ubutaliyani yabwiye ibiro ntaramakuru Reuters dukesha iyi nkuru ati iyo bombe yabonywe n'abarobye ku nkombe z'umugezi wa Po. Iki gisasu cyari kitaraturika abasirikare bavuze ko cyari kirimo ibiro 240 by'ubumara buturika kikaba cyarabonywe mu gace ka Lombardi ni mu kwezi gushize. Abantu bagera ku 300 batuye hafi aho byabaye ngombwa ko bakurwa kugira ngo habategure ibisasu bakihavane ndetse bagituritse neza kuri iki cyumweru. Francesco Apoli ukuriye ako gace yagize ati mbere bamwe mu bahaturiye bari bavuze ko ntaho bajya ariko mu minsi ishize twabashije kubyumvisha buri umwe wese utuye muri aka gace. Ikirere cy'aka gace nacyo cyarafunzwe by'igihe gito ndetse n'inzira zo mu mazi kugira ngo babashe kugituritsa. Iyi Po akaba ari rwo ruzi rurerure mu Butaliyani ruva mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'imisozi ya Alpes rukagera ku nyanja ya Adriatique. Ku mashonga rukamwaka y'icyogajuru ayuyu mwaka yerekana imiko cyiyumagaye mu ngobyi y'uruzi kubera amapfa kabije yateye Ubutaliyani. Mu kwezi gushize abayobozi b'iki gihugu batangaje ibihe bidasanzwe mu duce dukikije uruzi rwa Po aho rusanzwe rwifashishwa mu kuhira 1/3 cy'umusaruro w'ubuhinzi bw'Ubutaliyani. Abahinzi bo mu kibaya cy'uruzi bavuze ko kuva mu mezi ashize rurimo gutembamo amazi y'icyunyunyu nk'inyanja arimo kwangiza ibihingwa byabo. Reka dutumikira abadutumye turagaruka mu kanya n'andi makuru avugwa mu mikino. Rya juru rya 7 abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera hakaba hafite parkingi n'ubusitani byagutse ni heza bihebuje ku bw'imiterere imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Sibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo amapartement na maison de passage tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Mu rwego rwo gukarishya ubumenyi bw'abana bacu, Isedoro Amikirezi yemeru Intwari TVET School babateguriye amasomo y'ubumenyi ngiro mu cyo bise TVET Time. Muri ayo masomo harimo Computer Application and Multimedia Production, Masonry, Tailoring, Hairdressing, Tourism, Food and Beverage Services, Culinary Art ndetse na Auto Transmission and Control System Technology. Ni buri munsi kuva kwa mbere kugera kwa gatanu, kuva ku isaha ya saa 3 za mu gitondo kugera ku isaha ya saa 4 kuri B10 TV. Naho kuri B+ TV ni kuva ku isaha ya saa 6 za manywa kugera ku isaha ya saa 7 za manywa. Babyeyi, mushishikariza abana banyu gukurikira TVET Time. B10 TV na B+ TV zirahari ku bwanyu.
Ese waba ushaka kujya kwiga mu Bwongereza cyangwa mu bindi bihugu byo hanze muri uku kwa cyenda cyangwa mu bindi bihembwe, waba ufite ibaruwa ibikwemerera admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa, waba so ufite indangamanota yawe cyangwa ukaba uyitegereje ukaba ukeneye gutangira application, igisubizo cyabonetse hamwe na UNISAF Rwanda. Turagufasha kwiga muri kaminuza za mbere mu Bwongereza zirimo Manchester, Nottingham, Cardiff University n'izindi. Ngwino uhure n'abahagarariza kaminuza bagufashe kwiyandikisha bitakugoye mu minsi yose y'akazi, guhera saa 2:30 za mu gitondo kugera saa 10:30 z'umugoroba, aho UNISAF ikorera mu mujyi wa Kigali i Remera ku Gisimenti mu nyubako ya Yusa Plaza. Izi serivisi zose kandi zitangirwa ubuntu. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0785 36 83 92. Tugane tugufashe gukabya inzozi zawe. UNISAF, master your own destiny. Yawa Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza. Ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sawa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye. Tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola. Igabanyirizwa muri iki gihe ridasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ntucikwe, duhamagare kuri 0794463322 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura ku Kinamba ku muhanda wa KN7RD Kigali haruguru y'umuhanda. Yawa Limited, ujuri igisubizo nyacyo.